Banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'uruga bizatubireba turabasuhuje. Turi ku cyumweru tariki 25 kwezi kwa 7 umwaka w'ibihumbi 2021. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'uruga bizatubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene muramusanga. Tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano ndetse n'andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda, kandi ibyo bigakorwa hatitawe ku bikora cyangwa ubikorerwa. Iyi niyo mpamvu rero ikomeye, impamvu ikomeye ituma dukomeza gushishikariza abakunzi b'ikiganiro bizatubireba tugaceceka ndetse n'abanyarwanda muri rusange kwamagana uwo muco mubi, gucika kuri uwo muco mubi wo kurebera no guceceka, hanyuma bakimika umuco mwiza wo kwamagana ikibi batitaye kugikora cyangwa ugikorerwa. Shuti muduteze amatwi, mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kuganira ku kiganiro twahaye inyito igira iti impurirane y'ubutatu bw'intwari. Byumvikane neza ko atari ubutatu butagatifu, ahubwo ari ubutatu bw'intwari. Iyo mpurirane rero ni iyihe? Ni impurirane y'urubanza rwa Karasira Aimable rwabaye kuri uyu wa gatanu tariki 26 wa gatanu w'iki cyumweru turimo turangiza, ndetse bukeye bwaho hakurikiraho urupfu rwa Esperance Mukashema cyangwa se benshi mukunze kwita Mama Sheja, kubera ko ni mama wa Sheja tuza kugarukaho muri kino kiganiro ku buryo burambuye. Hanyuma kandi bikaba byahuriranye n'isabukuru yo kuvuka kwa Kizito Mihigo. Mwese mwibuka cyane ko yishwe ku itariki 17 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'ibihumbi 2020. Ibi rero akaba ari byo twise impurirane y'ubutatu bw'intwari. Shuti muteze amatwi, abanyarwanda buriya hari ibintu tujya twita ubutwari nyamara atari bwo, cyangwa bwaba ari nabwo bukaba ari ubutwari bw'igice kimwe cy'abanyarwanda, atari ubutwari ku banyarwanda bose. Ushobora gusanga abantu bavuze bati runaka ni intwari, ariko wajya kureba ugasanga ubutwari yagize, ibyo bamubonamo nk'ubutwari byari byubakiye ku bwoko bwabo, kurwanira ishya ku bwoko bwabo, guharanira ibyiza by'ubwoko bwabo. Hari abandi nanone bagira intwari z'uturere, umuntu akarwanira ishyaka karere kabo aho kugira ngo arwanire ishyaka igihugu cyose, ugasanga ararwanira ishyaka ry'akarere ke agacavukamo cyangwa umuryango we, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo rero bishobora kwitwa ubutwari, ariko bitari ubutwari bw'igihugu, bw'abene gihugu bose. Uwo muntu akaba atakwitwa intwari ku bene gihugu bose, akaba yakwitwa intwari y'ubwoko bwe cyangwa akitwa intwari mu karere ke. Ibyo rero ahanini iyo ugiye kureba usanga ari byo tugira mu Rwanda, usanga ari byo tugira mu Rwanda mu by'ukuri. Wenda sindi bubigemo cyane, ariko iyo ugiye kureba mu bice byose by'abanyarwanda abo twita intwari uhereye ku ngoma ya cyami, inshuro nyinshi ugiye uyucengeye cyane cyane ku mwana ukiri mutoya utabisesengura cyangwa utabaza cyane, ashobora kumva abantu bavuga bati runaka ni intwari, akavuga ati ha uriya ni intwari nyine, bikamujya mu mutwe akajya agira ngo ni intwari y'igihugu. Ariko ku bantu bakuru iyo uramutse ucengeye ukinjira mu mateka y'abanyarwanda, ukajya ku ngoma ya cyami, ukajya kuri Repubulika ya mbere, ukajya kuri Repubulika ya kabiri, ukajya muri Repubulika iriho, usanga mu by'ukuri iby'abanyarwanda bita ubutwari bitubakiye ku butwari bw'igihugu. Ibi ngibi kugira ngo mubyumve neza turaza kurebera hamwe amateka y'abantu bagiye baba intwari, ndetse bikarenga ubwoko bwabo bigafata igihugu cyose, bikava ku gihugu cyose bikarenga icyo gihugu bikajya no mu bindi bihugu, bikajya no ku yindi migabane, nibwo tubasha gusobanukirwa neza ubutwari icyo ari cyo. Ubu rero dufite abatuyoboye, ndavuga abayoboye u Rwanda muri kino gihe, rwose bo bivuga ubutwari ahubwo burenze n'ubwabo bose twabanjije kuvuga, bakerekana ko bakoze ibitangaza, ariko wareba imikorere yabo, wareba imikorere yabo ukabona ko niyo bakwitwa intwari, bakwitwa intwari z'ubwoko, ntabwo bakwitwa intwari z'igihugu. Reka rero tuze turebe impurirane y'ubutatu bw'intwari. Twavuze ku rubanza rwa Karasira Aimable rwabaye kwa gatanu, tuvuga ku rupfu rwa Madame Esperance
babaye ku munsi w'ejo kwa gatandatu mu rukerera tunarebere hamwe isabukuru yo kuvuka kwa Kizito Mihigo. Aba bantu muri kino kiganiro nahisemo gukoresha iyi nyiti ivuga ngo impurirane y'ubutatu bw'intwari, kubera ko hari ubutwari bagaragaje, hari ubutwari bagaragaje kandi mu byukuri ntekereza ko abanyarwanda bakwiriye kuzirikana ibihe byose. Ndavuga iyo mvuga abanyarwanda simba mvuga abanyarwanda bose, mba mvuga aba abanyarwanda bamwe barebera ubunyarwanda, ubunyarwanda bwabo mu isura y'igihugu, mu isura y'igihugu atari ukuburebera mu bwoko, mu karere aho baturutse, ibindi bibahuza, ariko bakareba ubunyarwanda bwabo mu isura y'igihugu. Mu 1994 mu gihe hari harimo haba ubwicanyi bw'indengakamere mu Rwanda, icyo gihe mu gihugu rwagati, ndavuga ku bari bari mu ruhande rwayoborwaga n'iyari leta y'icyo gihe, hari harimo haba ubwicanyi bwakorerwaga abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi. Hagiye hagaragara abanyarwanda b'intwari, b'intwari agafata abantu barimo bahigwa akabahisha, akabahisha bizi neza ko baramutse baje kubahiga bakabasangiwe, akaba bizi neza ko nawe ashobora kwicwa akicanwa n'umuryango we. Ariko ibyo babirengaho baravuga bati twe tugomba guhisha abantu, tubona impamvu abantu barimo bicwa. Kuba FPR irimo irwana ishaka gufata ubutegetsi, kuba Perezida Habyarimana yarashwe, ntago bivuga ko abaturage b'abasivile bagomba kwicwa. Abo bantu b'intwari bagafata abantu bakabahisha, kandi ingero ni nyinshi z'abantu, ndavuga bo mu bwoko bw'abahutu bagiye bitwara gutyo bagahisha abatutsi bahigwaga, barangiza bakabigwamo bamwe na bamwe n'imiryango yabo bakicwa. Interahamwe cyangwa se abasirikare babyishoyemo baza bagira iwe yagombaga kubaho, ni ukuvuga ngo ubwo iyo agenda akigira hariya ndonka kumva yuko we bitamureba akiyicarira, ntagira igitekerezo cyo guhisha abantu, ni ukuvuga ngo we yari kubaho. Ariko mu mutima wa kimuntu n'imbaraga z'ubutwari akumva ko kubaho kubera kubeshejweho nuko wemeye gukora ibintu bibi birimo gukorwa mu izina ry'abahutu, akavuga ati ibyo ngibyo ndabyanze, jyewe ndi umuhutu ariko sindi bwemere ko abatutsi b'inzira karengane bicwa. Ndeba agahitamo kuvuga ataho kugira ngo bicwe sigare nge nibuka gusa ko bishwe njyewe ndaho ndebera ntacyo nakoze, akavuga ati nge ndemera mfane nabo. Ufite abuzi bapfuye muri ubwo buryo, mfite abonzi bapfuye muri ubwo buryo, n'undi afite abazi bapfuye muri ubwo buryo. Abo rero ni intwari zikomeye cyane, kandi abo bakwiriye kwitwa intwari z'igihugu, kubera yuko umuntu ashobora kugira gutya akarwana intambara. Reka dufatire duhere n'ubundi ku ngoma ya cyami, nkuko buri gihe dukunda kubiheraho, akakora intambara zo kwagura igihugu. N'urugero kagenda rwana afata impugu, afata uturere, akarwana izo ntambara zo kwagura igihugu, hanyuma byarangira akitwa intwari. Ariko wajya kureba muri kwa kurwana yagura igihugu, ugasanga yashakaga ibikingi byo guha abantu b'ubwoko bwe gusa, hanyuma abandi bakababera abacakara. Icyo gihe rero ntabwo umuntu yakwitwa intwari, kuko nubwo yaguye igihugu ntabwo yacyaguraga mu nyungu z'abanyagihugu bose, yacyaguraga mu nyungu z'abantu runaka ashaka kurundaho ubutunzi, hanyuma abandi bakababera abacakara. Nuko bimeze, katurwane dufate ibihugu, tubonaho twororera, tubonaho dutura, tubonaho tuzashyira imiryango yacu, ariko hari abandi bantu bagomba kutubera abacakara. Ibyo rero ntabwo ari ubutwari. Hanyuma hakaza abandi bantu bagatangiza revolution, bakavuga batari ko twebwe twarakandamijwe, abantu baraje badutegetse imyaka iyi, ntibashaka ko natwe tujya mu myanya y'ubuyobozi, rubanda rwacu ruhora ruba hakwaho, twabaye nk'abacakara babo. Bagashakisha imbaraga nk'uko nyine zacyashakishijwe, bakiyubakamo imbaraga, barangiza bakavuga bati tugomba kurwanya iki kintu, bakakirwanya. Ariko cya kintu kikaza kurangira bigenze gute? Ntimwumva ko kirangiye umwami avuyeho? Ntimwumva ko kirangiye hari abatware n'abashefu bavuyeho? Ntihagiyeho repubulika? Wajya kureba ingaruka bigize ku bandi banyarwanda, bibaviramo kwicwa, bibaviramo gutwikirwa, bibaviramo guhunga. Kavuga uti uyu muntu ni intwari, ariko ubutwari bwe mu by'ukuri bwavizaga igihugu cyose, bwavizaga abanyarwanda bose. Sinzi bo muzajya mubyihanganira, wenda hari igihe twebwe abatari bahari tutamenya amateka neza, ariko tubivuga dukurikije uko twagiye tubyigishwa, kandi ibyo bintu murabizi ko byigishijwe mu mashuri.
ntabwo ari je wabyigishije. Hanyuma rero uko niko byagiye bikurikirana, nubwo uko imyaka yagendaga yegera hirya wabonaga wenda bigenda bihinduka buhoro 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 buhoro, abanyarwanda batangira kubana, ariko wabonaga ko bitari byajya mu murongo neza. Nubwo byaje kugira gutya nyine muri ya myaka ya kudeta muri 73, hakiyongeramo ikindi kitwa noneho ngo ivangura ry'akarere. Isura yabyo nayibonye neza muri 90 ubwo inkotanyi zari zitangiye. Abantu bamwe bavuga bati nubundi ubutegetsi nubwo abakigani bagende bajye kurwana, baraduheje bagize gute na gute kugeza ubwo batsinzwe bose barahunga, zangaruka zose mwese muzizi bagiraho ko igihugu kiyobowe muri iyi minsi byose murabibona. Nge niyo mpamvu mbabwira ngo kugeza uyu munsi turacyafite umutwaro wo kwishakamo intwari. Intwari zazindi zemeye zigahisha abatutsi bicwaga muri 94 zigapfa zizira guhisha abo batutsi, kubera ko zavugaga ziti ibyo ari byose u Rwanda n'urw'abanyarwanda ni igihugu cyacu twese, ntitubona impamvu yo kwica bamwe mu banyarwanda. Nyuma rero yuko RPF ifashe ubutegetsi, ibintu byarakomeye cyane, himikwa ikinyoma cy'ubutwari, himikwa kwivuga ibigwi ku buryo buri munyarwanda wese yasaga n'ugomba kwemera ko abantu ba RPF arizo ntwari z'igihugu, ko babohoye igihugu, ko batabaye u Rwanda. Mu gihe iyo ugiye kureba systeme ikoreshwa, siyo kubohora igihugu, siyo gutabara u Rwanda, ahubwo niyo gutabara igice kimwe cy'abanyarwanda. Wenda nubwo hari abandi wenda bemera kuyoboka systeme, ndavuga bo mu kindi gice mu bundi bwoko, bakamera nk'aho bahawe agaciro muri iyo systeme, bikitwa noneho ko ari iby'abanyarwanda bose, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko biri. Ntabwo ariko biri kandi mbibutse ko jyewe nakurikiranye cyane imikorere y'iriya systeme nkibereye mikurikirana imyaka itari mikeya, ndabibona siko biri. Warebera mu isura y'indangare yavuga ko ari ubutegetsi bw'abanyarwanda, ariko ubicengeye ukabigenzura mu gushishoza wabibona neza ko hari ikintu gihishemo gikomeye. Katwigarukire ku impurirane y'ubutatu bw'intwari. Ariko mbere yuko njya kuri ubutatu bw'intwari, reka mbanze mvuge ku mugabo uzwi nk'intwari, umugabo bita Ernesto Che Guevara. Uyu mugabo ntago ndi bumuvugeho byinshi cyane, ariko ni umugabo wavukiye mu gihugu cya Argentine mu 1928. Yaje gupfa mu 1967, apfiriye muri Bolivia. Yavukiye muri Argentine, apfira muri Bolivia. Ariko iyo ugiye kureba amateka ye, ni umugabo wari warize. Ntabwo ari umugabo bavuga uti ni bene ba bantu bari aho ngaho binzererezi. Umugabo wari warize, afite ubumenyi muri we, ashobora kwicara hamwe mu gihugu yavukiyemo cya Argentine, akagishakiramo imibereho kuko yari umumedecin, akagishakiramo imibereho kandi akabaho neza. Ariko uyu mugabo ku butwari yavukanye asa naho ahubwo iki gihugu atigeze kibamo. Iyo ugiye kureba usanga yarabaye nk'uzenguruka isi mu bihugu bitandukanye. Ahantu hose Ernesto Che Guevara yabonaga karengane, we yahitaga agenda nta kundi, akavuga ati se bariya baturage barakandamijwe, ntabwo ubwabo ntibashobora kwigobotora kiriya gitugu kibatsikamiye, nakora iki kugira ngo mbakangure babone ko badakwiriye kwemera kiriya gitugu kibayoboye. Nuko yagiye agenda ibihugu hirya no hino, agenda ashinga za mouvement révolutionnaire, nta yindi nyungu bifitemo ari ukurwanya za leta z'ibitugu gusa, zirirwa zica abaturage bazo, zirirwa zigwizaho imitungo, zigakenesha rubanda ruciriritse. Che Guevara agahaguruka akagenda, kugeza nubwo yageze naha hirya mu gihugu cy'igituranyi cya Congo. Yaje gusubira inyuma rero asubira mu hajya muri za Kiba, ariko nyuma baza kumwicira nyine muri Bolivia, aricwa. Ariko uyu munsi yemerwa nk'intwari y'isi, kuko iyo hatabaho umuntu nka Che Guevara, hari ibihugu byinshi n'uyu munsi biba bikiri muri iryo curaburindi ryo gukandamizwa, ibicwa bagirwa guti ibyo bashatse byose, ntibabashe no kuvumbura ko bakandamijwe. Ibyo nibyo nshaka kwerekana muri kino gihe mu gihugu cyacu. Nk'uko rero twavuze ku bantu bagiye bahisha abatutsi mu gihe cy'ubwicanyi bwabakorerwaga, FPR imaze gufata ubutegetsi, hari ibintu yakoze bibi cyane birimo ubwicanyi, birimo ubusahuzi, kandi ibyo ikora byose ikabitwikiriza ubutwari bwo gutsinda urugamba, ikabitwikiriza kubeshya abanyarwanda ko yababohoye, ikabitwikiriza ibinyoma by'igihe kizaza ko hari ibyiza bahishiwe. Ni ukuvuga rero ngo muri iki gihe naho hari hakenewe intwari zimeze nka Ernesto Che Guevara,
zikangura abaturage zikangura abaturage banyarwanda banyarwanda kazi ndagira ngo mbabwire ko ubuzima cyangwa se kubaho ni ikintu kiza cyane umuntu wese yishimira kubaho ariko iyo uriho ukumvunejejwe no kubaho hakaba hari abandi barimo gupfa ukaba udashobora kubaza ngo bari abantu bo baricirwa iki buryo bumeze nawe nk'uwapfuye kubaho kwawe ntacyo biba bimaze nirwo rwego nshaka kubereka ko nk'umusore Kizito Mihigo twizihiza isabukuru ye y'amavuko uyu munsi tariki 25 z'ukwa 7 aho yari kuba yujuje imyaka 40 uyu musore kubaho kuba ariho ntibyari kumubihira kugitike ntago byari kumubihira kuko RPF yari yatinze ifasha ubutegetsi ivuga ko irenganuye abatutsi bakandamizwaga Kizito Mihigo yari umwe muri abo batutsi nanongereho ko yaje gukundwa n'ubu butegetsi cyane kandi akundwa na First Family vuga urugo rwa president no kuvuga ko kubaho kuri we byari kumuryohera cyane byari kumuryohera cyane ariko Kizito Mihigo nyuma yo kureba ibirimo gukorerwa ikindi gice cy'abanyarwanda nyuma yo kureba ibinyoma byugarije igihugu by'ubumwe n'ubwiyunge yaravuze ati nubwo nari umwe mu bahigwaga muri kiriya gihe nubwo narokotse genocide ngiye ibi bintu sinshobora kubyemera ndabyanze inyungu zose zirimo nemeye kuzirambika hasi nemeye kuzirambika hasi ntago turi bumurondogoreho cyane ariko mu kurambika hasi kwe izo nyungu zose akiyemera kuvugisha kuri nk'umunyarwanda nk'umuntu urebera igihugu atarebera ubwoko bwe cyangwa akarere ke niho yasize ubuzima ni ukuvuga ko mu rupfu rwa Kizito hari abantu benshi cyane basobanukiwe ko igihugu kiyobowe n'abicanyi hari abantu batari buzigere basobanukirwa neza ko igihugu kiyobowe n'abicanyi ariko mu rupfu rwa Kizito hari benshi basobanukiwe ko igihugu kiyobowe n'abicanyi kuko umukwanga za nyungu zishingiye ku bwoko mukwanga kubaho ubeshejweho n'ukuri ubwoko runaka niho Kizito yapfiriye mu gihe iyabyemera akigaramira nk'abandi bose yari gukomeza kubaho ariko yaravuze ati kubaho bimariye iki ni nkuko Che Guevara yavaga iyo ngiyo muri Amerika y'Amajyepfo akaza arwanya igitugu kugeza muri Zaire akavuga ati si nkiri Che Guevara wa undi w'umunyarijantine ahubwo ubundi Che Guevara wisi ugomba no kujya kurwanya igitugu no muri Zaire ni ukuvuga ngo hatabayeho Kizito ngo apfe azira kuvuga ukuri ngo apfe azira kwanga ironda bwoko hari abantu benshi batari kumenya ko igihugu kiyobowe n'abicanyi ariko kubera ko yabyanze akicwa hari benshi basobanukiwe ko igihugu kiyobowe n'iki n'abicanyi katujye kuri uyu musore Aimable Karasira uyu nawe n'uwo mu bwoko bw'abatutsi yari yagize amahirwe yo kurokoka genocide ayirokokana n'ababyeyi be arangije babandi babeshya abanyarwanda ko baje kubarokora bamwicira ababyeyi yumvikane neza ntago babishe kubera ko babazizaga ko ari abatutsi Aimable Karasira yabisobanuye neza avuga ko ababyeyi be bishwe kubera ko bari babwiye abazungu bakoranaga ko FPR irimo kwica abahutu mwumve neza ko n'ubundi biri muri yanjyana imiterere ya Karasira iri no mu murage w'ababyeyi be batemeraga ko iyo FPR yafashe ubutegetsi ikomeza kwica abantu kandi beshya ko yaje gukiza abantu Aimable Karasira nawe yanga aravuga ati yaravuze ati ndi umututsi nshobora kujya hariya nanjye nkajya ngendera mu ijwi rimwe nk'abandi rivuga ko ari twe twenyine twishwe nkanirengagiza urupfu rw'ababyeyi banjye ariko ibyo bintu ndabyanze sinshobora kwirengagiza amaraso y'ababyeyi banjye ibyo arabirenga atangira kuvuga no kukarengane gakorerwa abandi banyarwanda ubu turimo dukora kino kiganiro arafunzwe kandi kuwa gatanu w'iki cyumweru gishize iki turimo turangiza yaraburanishijwe imbere y'urukiko Karasira mu magambo ye yabwiye abacamanza ati icyo nzira ndakizi urubanza rwanjye ni politike ariko icyo nshaka kubabwira mugomba kumenya none no mu gihe kizaza nuko njyewe iyi sisitemu ituyoboye sinyemera kuko nabicanye uvuga ngo Karasira n'imbere y'ubutabera aba yiteguye kuvuga uko yashaka akakuzira iyo hatabayeho rero abantu nka Karasira ngo bitange batobore bavuge ibyababayeho bavuge ibikorerwa abandi banyarwanda bahagarara imbere y'ubutabera bavuge ijambo ribari ku mutima ni ukuvuga ngo hari abaturage baba batazigera basobanukirwa ko bakandamijwe ko bafunze iminwa ko bafunzwe iminwa ko batemerewe kuririra ababo ariko mu ijwi rya Karasira uvuga ati njyewe ngomba kuririra ababyeyi banjye hari n'abandi bazavuga bati nanjye ngomba kuririra ababyeyi banjye mu ijwi rya Karasira Aimable rivuga riti njyewe sinshobora gushyigikira
ubutegetsi bwica abaturage hari nabandi bazasobanukirwa ko badakwiriye kurishyigikira. Katujye kuri Madame Esperance Mukashema, n'umunyarwanda mu bwoko bw'abatutsi wari warokotse ubwicanyi bw'interahamwe, arangije yicirwa n'inkotanyi zimwicira umwana w'umuhungu ariwe witwa Gasheja. Ariko igihe kiragera Madame Esperance Mukashema abona ko gucudika n'abantu bamwici, abona ko guhishira abantu bagiye bica abandi banyarwanda kuba mu gihugu kwe ntacyo byaba bimumariye. Ubu uyu munsi tuvuga dukora kino kiganiro yarasinziriye, kuko giyewe simvuga ko yapfuye ko nta ntwari ipfa. Uyu mubyeyi yamaganya akarengane yakorewe, yamagana akarengane kakorewe abandi banyarwanda, yemera kuba mu buhungiro imyaka yose ingana gutya kugeza ubwo asinziriye. Ariko iyo aramukatavuze akicecekera, ninde wari kuzamenya ibyabereye igakurazo ngo abisobanure neza nk'uko Mukashema yabisobanuye? Ese nubwo asinziriye atabonye ubutabera kubamwiciye umwana, ubwo butabera bwari buzakorwe gute? Bwari buzasobanuke gute? Ariko icyo nshaka kubabwira mu kuvuga kwa Mukashema n'imyaka yaba igihumbi, abakoze ubwicanyi igakurazo abishe Sheja byanze bikunze, hari igihe bazabibazwa. Ni ukuvuga ko rero iyo hatabonetse abantu nka Mukashema biyambura umwambaro w'ubwoko, bakemera guhari ibyiza byo kuba mu gihugu kugira ngo bakize igihugu, nuvuga ngo nta butabera bwahaba. Kugira rero ngo abantu bakanguke babone igitugu kibayoboye, kugira ngo abantu bakanguke babone ko bakandamijwe, babone ko bahejwe, babone ko bimwe uburenganzira, bisaba abantu nk'aba Che Guevara, bisaba abantu nk'aba Aimable Karasira, bisaba abantu nk'aba Mukashema, bisaba abantu nka Kizito, bisaba abantu nka babandi bemeye kwicanwa n'abatutsi mu gihe cya Jenoside, bavuga bati ntabwo abantu bagomba kwicwa kubera iki bicwa. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, kwiga ni byiza, ariko kwiga ukajya hariya ukiga ugahabwa agaciro, ukajya mu kazi ugahabwa agaciro kubera ko uri ubwoko runaka ni byiza. Ariko ni mpfabusa mu gihe utabasha kubaza ngo kuki ndi kwiga bariya ntibige, kuki nshobora kujya gushaka serivisi n'iyinge nkayihabwa uriya ntayihabwa. Niba udashobora kubaza icyo kibazo, kwiga kwawe kuba gupfuye ubusa, kwiga kwawe kuba kubaye impfabusa. Byumvikane rero neza ko ubu turi mu bihe by'impurirane y'ubutatu bw'intwari, intwari zanze kuba munsi y'igitugu cy'ishyaka rya RPF, bemera kwicwa, bemera gufungwa, bemera kugwa mu buhungiro. Aba rero nababandi bitangiye abantu muri cya gihe cy'intambara no mu gihe cya Jenoside, ni abantu badakwiriye kwibagirana, kuko abangaba nibo bakwiriye kwitwa intwari z'igihugu. Ntabwo abantu bakwiriye kwitwa intwari z'igihugu kubera ko babaye abanyepolitike bazwi. Ntabwo abantu bakwiriye kwitwa intwari z'igihugu kubera ko bayoboye ibihugu. Ntabwo abantu bakwiriye kwitwa intwari z'igihugu kubera ko babaye abasirikare bakomeye. Ibyo byose ni ibintu ushobora kugeraho kandi ukabihererwa icyubahiro, nyamara imikorere n'uburyo ubikoramo ugasanga utabikora kubw'inyungu z'abanyagihugu bose. Kizito yapfa, Mukashema yapfa, Karasira yafungwa, ibyo ntabwo ari ikibazo, kuko nta muntu n'umwe wavutse azatura nk'umusozi. Ariko hari ukuvukira ubusa, kuvukira ubusa. Niba hariho umuntu wavukiye ubusa mu Banyarwanda, niba hariho umuntu wavukiye ubusa, ni umuntu wavukiye kwica Abanyarwanda, ni umuntu wavukiye kumena amaraso. Umuntu wese uzi ko hari n'ikijojoba cy'amaraso y'umunyarwanda yamene, umuntu wese uzabikora mu gihe kizaza, uwo aba yaravukiye ubusa. Ntabwo ari ikibazo cyo kuba wambaye inyenyeri, ntabwo ari ikibazo cy'uko uri perezida, ntabwo ari ikibazo cy'uko uri generali runaka. Niba ufite amaraso y'Abanyarwanda ku biganza byawe, uba waravukiye ubusa. Ndetse sinatinya kuvuga ko n'inda yawe inda yakubyaye yari kurutwa niyavuyemo, kuko icyo dukeneye si intwari zimena amaraso y'Abanyarwanda, icyo dukeneye ni intwari zitangira Abanyarwanda. Kuko ubundi nta muntu akagombye kuvukira kumena amaraso, nta muntu akagombye kuvukira kwica abantu, umuntu yakagombye kuvukira guha abandi ubuzima, kubungabunga ubuzima bw'abandi bantu. Niba uri umuganga ukamenya ko wabaye umuganga kugira ngo uvura abantu, ubungabunga ubuzima bw'abantu. Niba uri umusirikare ukamenya ko wavukiye kugira ngo urinde umutekano w'abantu, urinde ubuzima bw'abantu. Umuganga akabyumva atyo, umusirikare akabyumva atyo, umwarimu akabyumva atyo, umuturage usanzwe, umuhinzi akabyumva, buri muntu wese akumva ko yavukiye kugira ngo abungabunga ubuzima bw'abantu. Ariko niba waravukiye kumena amaraso y'abantu, ibyo waba wambaye byose ku ntugu, imyanya yose waba warayoboye y'igihugu, ibibaye imfabusa. Inda yakubyaye irutwa niyavuyemo. Shuti mwari muteza amatwi, dusoje ikiganiro cyacu cy'umunsi. Tubabwira rero ngo
Karasira arafunzwe ari kujyanwa gucunaguzwa imbere y'ubutabera. Madame Esperance Mukashema aguye hanze y'igihugu. Kizito Mihigo yarashyinguwe umwaka ushize, ariko muri ibyo byose nta giteye agahinda na kimwe kirimo, kuko aba bantu nta mwenda bafitiye Abanyarwanda, nta mwenda na mutoya Kizito Mihigo afitiye Abanyarwanda. Inshingano zose Abanyarwanda bari bamukeneyeho yarazikoze. Madame Esperance Mukashema inshingano zose Abanyarwanda bari bamukeneyeho yarazikoze, nta mwenda afitiye Abanyarwanda. Karasira uyu munsi ufunzwe n'abandi bafungiye ubusa, ejo bashobora no kwicwa cyangwa bakagira ibindi bibazo. Nta mwenda bafitiye Abanyarwanda, kuko icyo bagomba gukora baragikoze. Bagaragaje ko ari abantu batarebera igihugu mu isura y'ubwoko, bagaragaza ko badafite guceceka ngo barye baryame bumve baguwe neza mu gihe abandi bababaye. Aba rero ni abantu bakwiriye guhora bibukwa mu mateka y'u Rwanda, kandi ntekereza ko ubu turabivuga bisa n'ibidafite imbaraga, ariko hari igihe bizagira imbaraga. Nshuti mwari muteze amatwi, dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tubashimira, tuvuga ngo abakunzi ba Kizito Mihigo, uyu munsi ni umunsi w'amavuko, ni itariki yavutseho, yarishwe ariko ntituzamwibagirwa, tuzakomeza kumwibuka. Madame Esperance Mukashema yitabye Imana ariko ntapfuye, arasinziriye, tuzakomeza kumwibuka. Karasira Aimable n'abandi bose bafunzwe bazira karenga, bazira kwanga ikibi, tuzakomeza kubazirikana. Bifurije mwebwe mwese abakunda ukuri, tubifurije amahoro, tubifurije kugubwa neza. Mugire amahoro ava ku Mana. Koze cyane, mugire umunsi mwiza, mugire umunsi mwiza, mugire umunsi mwiza.